umunezero ku mutima no ku mubiri ku banyarwanda ndetse n'abanyamahanga mutugana. Delis Hotel tubafitiye amacumbi meza utasanga ahandi, bar, restaurant, tutibagiwe n'ihene yo mu muceri, sauna na massage, piscine nziza yakira abato n'abakuze, sale zakira inama, ubukwe ndetse n'ibindi birori. Tubafitiye n'ibibuga bya basket na volleyball. Delis Hotel duherereye ku Ruyenzi ugana kuri polisi, umanukira ku Kiliziya ni metero 15. Ukeneye ibindi bisobanuro reba nimero ziri kuri ekara yawe. Delis Hotel niyo nge nahisemo. nuko sha numbaze wakora n'umuhara rwose numve inyungu bizamutse ni wumva sha ibi mbembe biruka ryaritse shango none irakanjara ragera iwanjye rukuzi nturu umushinya gusa numbaze wakora n'imitugo shano no mwishuza ngaho numbaze sha ubundi mbanye n'ingiye rwose ngiye gakiri rwose ntabwo uzancika sheri ubwanwa bwiza kore masha ubushimira rwose sona biryoshye wowe handi mu gatoza nuko biraryoshye niko ibinyugunyugu byose birazamutse rwose aho ushaho aho rwose beretse ndiyo telefone nyakanje cyari iwanje nabo bajyango ngo no mundo giye aturogoye kare kamwihore kashaka kumbaza ibyo murugora aho munsetse z'amatwi gato ujyanye yego nuko mvuna cumu kigareme mugora bashaka iki. Alo, ariko amasaha y'akazi nibwo uhamagara umuntu ndi mu kazi rwose ni muri office turi mu nama y'akazi hanyuma rero birasa umva nkubwira ibijyanye n'ira kontara nuko bemeze komeza shaka komeza akumugenda none urabona amasaha arageze kugira ngo dusubire mu kabyiniro nyine tujye kubyina tugire ko twigenza zamara zamara genda buhoro nawe nuko aho ni wumva sha yewe washiri ngaho nawe kurukura umugabo ugashaka tugire ko umva muko kugera ahangaha harya witwa nde? Umwari. Umwari. Muri firigo yanyu harimo iki? Harimo ji n'amazi n'amata n'inzoga. Nabonamo ji ikonje cyane, gerageza urebe ikonje. Yego. Baroga barakaburya koko. Enda hano.
wandebera telefone yanjye mu cyumba gato. yego Karibu. Muramahoro. Tumeze mutese. Tumeze neza. Muduhe ibyahiye. Wareka niki ko amazi yabaye ikibazo. Ese namwe nta mazi mufite? Tuzana bakavura karatonyanze. Nongewe umva ishere kandi igiye kumborera ku mutwe. Kubera yuko nakakana kangerwa kagiye i Kigali. Ese harya bose baragiye? Bose baragiye dore twabaye abasiribateri na wa mugabo wanje. Bameze mutese hano. Wangeza mu nzu yanyu ninjoro. Kugira ngo se. Nyine ndumva nakisekera tu. Fonse rwose iparu byawe ntibijya bishira. Mumeze mutese? Sha tumeze neza. Harya kuri amafaranga nari ngusigaye mangahe? Ya 15 ra. Umero kwandika mu gakaye. Yango ni 15 n'uduce turenge. Ukora mu nzu se? Ariko numva ariko ni 15. Bifunze? Ni 15. Numvaga ko hashobora kuba hari uducero turengaho. Kubera ukuntu wanyishiranye ubushake nubwo twarengaho ntago meze nk'uriya mugabo wawe. Dore rwose amafaranga. Bona. Unizere yuko ikibazo cy'amafaranga yawe na Rudoviko kirangiye. Kirarangiye. Ariko uzambabarire ntuzamubwire ko amafaranga nakwishyura. Basi nagera yabona akaguza yame. Nzayinya gusubiza. Yego. Zinakanduka. Hano mama. Ariko serika mubazi. We n'umugabo wanjye nibaza ukuntu mwanya bikanyebera. Ntabwo umeze nk'umugabo wawe. Uzi ko Imana ifata wowe akarere ugira umugabo urikamugira umugore. Aga ntabwo Imana ishobora guhura ibihuje. Ukoze akira siko wihuta no gusaba serivisi aricyo wakwanga kunkorera Kandi nyine naje nambaye inkweto ndende ndumva ibirenge birimo kundi wankorera akamasaje Musaza wanjye afite umukozi wubaha mwana we ngaho gerageza shire musaza wanjye afite umukozi wubaha koko umwana mwiza buriya ntabwo ajya gutereta oya. Ese ntabwo usaba kumukorera nk'akamasaje Koko. cyangwa ntiwabitinyuka kuko ari shobuja Ntabwo nabitinyuka. Ko njya mbona se atajya avugisha n'abakobwa. reka Mugabo wanjye nyine ni kuriya namushatse nako ngomba kubyakira. Hari ikindi kintu njye nibaza. Kumbona igihe cyose ihora mu mayoga. Wowe ngo ntiwaruzi kananywa n'itabi. Ntabyo nari inzoka byarawe. Dore narabimenye mbimubajije ati ndarinywa rwose ngo nari nzi kuri uri inyumva ndavuga. Ya koko. Mu buriri bwo buriya hari ikigendera. Muri igihe cyose aba yasinze. Urantaza yitura hasi nk'umutumba. Yaje yitura hasi satanankubita ahubwo. Iyo abaga yazaga yitura hasi atanyituraho. Agukubita ikizi. Yego. Inkoni isanzwe. Apfa gukomanga mfungura mu gipfunsi cya mbere iyo yakinkubise. Maze gufata umugore nkaho kamukubita inkoni isanzwe. Ni ikimara. Ariko nyine. Ubu ni ukuvuga ngo nta kintu uba wiherukira. Ubu ni ko mbiheruka kubwahirwa shabyihorera. Nta nubwo nkibitekereza imirumba nifitiye isuka mu murima ntago binyorohera. Ntago ibyo nanabitekereza. Ariko se
ariko se buriya reka niko yawe awawe ndabona nta kigera ariko urabizi ko ukiri muto ariko ubwo buto aka 48 ubu ndacyari muto koko reka n'iriya suka n'iriya jerekani yakugize gutya ariko nabyo mirubona yasikiye no kabyara hasi ariko se nkanjye gashamura uze guterura icupa byazatuma umusaza urihereza undi muntu ibyo ntabwo byagushashisheraga buriya mwe mwikora n'akazi keza koroshye mwihurira n'abantu museka nkanjye se shahu nirirwa mu murima bwakwira ngahura n'uriya mugabo nkubita ubuse urumva ko nakoroherwa nte koko kandi iyo mwagombye gukora akamasaje agake akakumasa umubiri wose buriya ntabwo ajya arebaho hasi uba bafite akazi kenshi nabonaga wihuta oya uze kugerageza rero utekere ku gihe gusubiza aho bitenze hose oya byumvishe yego aho ugira gahoro ni ukumenyera koza ibyombo cyane ko ufite imbaraga mu maboko gutya gerageza gake gake ase uri mu biki wamaye inzira nkatambuka kujya he ndi kujya he ubu ahantu ndi kujya ntabwo urimo urahareba ntabwo habona Peti jya uratinya ukambaza ngo ndimo ndajya he hano urahazi ubundi wahangaha uri wowe urahazi uba hano wese uba ukodeshamo hano ngo iki uba hano cyangwa ukodeshamo hano njyewe nje kureba umwari wampaye inzira ngatambuka umwari uri kumureba muri rwego nishiro wawe ni mushiki wawe ni yoko ninde wawe wowe se ubundi uri iki kinga Peti ngiri intare y'igipangu Peti uri kumva umaze kubyimba urumva ko intare y'igipangu siko na boss ari boss man nge ngira amategeko yangiye nyine man nge ndi ishyaka ryigenga G na boss nagomba kunegeka ibyo nkora nawe araza akavuza amahone nkamubwira boss buretse gato mbaze nitegure man none wowe kajuga kavuga man ubu uri kumva ko uri muri uru rugo urinze uri kumva wabyimbye uri kumva ibiryo byose bya hano ni wowe bisigaza uraryo uri kumva wahindutse wabaye umuntu udasanzwe iminzira nitambukire nimukazajya muza mutera abantu iseseme akakumasusu ubwo nuko uri kugira gute nkuko nyine urumva nka ufite nk'amavunane akagukanda amavunane yewe rubaga impande yari amaze nta kintu yaba kanda uzi ko nayikumaramo ngewe wayimaramo gute se Alphonse rwose nawe uzi ukuntu nitwa uzi kugira ngo wanyite gashamura Udoviko yabindindagira naho ubundi reka nkwereke rero urabona ko uriya mugabo kugira ngo azakwicisha imihini ahora guhondagura urumva basi jya ubabara uri mu rugo niwumva ukeneye kuruhuka uze undebe ariko Sharifo ntabwo nkubeshye ubu koko urashaka intambara yawe na Rudoviko ubona afite imbaraga zo kurwana Rudoviko reka nkwereke rero urumva aya mafaranga wari usigayemo genda yaguremo utuvuta ko kwisiga urumva yaguremo amavuta pe uziko nisiga gikotori y'abana kandi ibyo ndi kurwanya nyine none umva uko yakurenze ngaho utambuka kugenda ngo iki nyine urumva ukazi utambuka kugenda uri kumva wabyimbye ahubwo ndagushota uje Kigali umwaka ndagushota Peti ndagushota nimba utanabizi Kasi beshi wunkoze ndagushota beshi wunkoze Peti ndakumena ubundi njye uzi icyo ndi cyo mwana muri uru rugo kakakanura wampaye inzira ngatambuka Peti wampaye inzira ngatambuka sibe ni iki uzi uwo ndiwe hano muri uru rugo ntacyo nkuziho nakubwiye ngo nje kureba umwari ndabisubiramo kangahe
nakubajije umwari uri kumura muri rwego mupfana iki? ibyo sura bimbariza iki? Binsubize. Uri kwivunira ubusa n'undi ntabwo uri bwinjire. Kuki se ntinjira? Ushaka kumbwira ikikugenza mu maguru mashya, utuze uce bugufi ko n'undi ntabwo wanyinjira n'ahangaha. Umuntu uje kureba ntabwo umaze kumukubwira. Beti ndagushota ndagushota ndanagushota wowe. Wowe ujye umurika ibyo None ndamubwira ko nayakuye. Ko yakuye he? Akugwa buri kintu bwira umugabo mubana. Mbwiye ko ari umukobwa wawe yakoherereje. Uri ubi Kigali. None se ubwo se ndakomeza ngo usiganemo ideni? Oya, ubwo ndarihanaguye. Ideni rivuyemo. Akujya umuntu mukuru. Ariko nuko marika. Umva buri kangubwira udavuga nakomeza gutesa gutyo. None se nawe. Use imyaka mfite niyo gusenya koko. Ndakwese. Buriya reka nkubwira. Ndovika ibintu byose yankorera ndamukunda pe. Yego nyine simbugujije gomeza kumukunda. Nyiri gomeza umukunde. Ariko aho nuzajya ubona yakubabaje, gihita uza kunda aho gahenda nkakumare. Urashaka intambara yawe na Rudoviko? Ariko intambara ivuye he? Urabona twe turi abana. Intambara ivuye he? Ubuse azi ko uri hano? Narimubwiye uvuga ibintu byose, niko uvuga ibintu byose nk'abana. Nasi nzajya mubwira ko nagiye he? Amagiye guhinga kabagiye kunywa inzoga, abazumuri magiye guhinga ruhu. Ko najya mbonana nawe. Ndamutse guteye inda. Nuko umushukashuka muhari niko azayimitirira. Ariko nawe rufo ibyo bintu ntabwo ari ntabwo nkubeye. Ubu ko kurumva nabyara n'umwaragiye ashatse yenda kubyara isaha n'isa yambwira ngo yasamye koko nkajya kubyara n'umukobwa wanjye. Reka dukoresha uko dushoboye ku buryo wasama mbere ye. Arufo ntabwo nkubeye, ngenda kubeye, ngiye kukumara gahinda kose Rudoviko yaguteye. Ntago kashira pe. Nakara kabari nakagurisha. Wallahi nje ndimbwa igipangu man, sheme shamani bulldog nje ndi mubi. Uri kumva iminsi umaze hano uri kumva amaze kubyimba. Ndebera kano kaniga kimiteja mu ijamp man na boss bwe nishure 3 za man. Wamaye inzira ngatamba. Nagajya nkanga man. Ase wallahi kankubaza. Urumshaka gutera umukozi wa boss inda. Ngo iki vuze ngo iki? Urashaka gutera umukozi wa boss inda man nanjye ntajya mukiniraho. Ndavuze ngo mufunge. Umwa. Ariko mane. Wari uzi ko uri kugumisha ngari musaza wawe. Soni. Wakagurisha? Ni kuri kw'Imana ko nakagurisha. Ariko nkajya mbona seka nyakubya nkajya mbona uri guseka uyo. Ariko ibaze nka Rudoviko nta nubwo ajya kumbura ko uri guseka. Ntabwo ibyo yabikumbura ntajya nabikeneye. Niwe muntu utazi niba ndi n'umuntu. Ko ni ikimana nabyumvisha. Ibaze uri guseka ariko mwibereye ahantu muri guseka mwembi museka. Muri guseka. Yewe. Ntahe rero noneho ariko none se twanzuye iki se? Twanzuye ko nyine ubwo ngenda nkagura utuvuta nkisiga. Wenda ibindi minsi zagenda twereka uko tubigenza. Ariko nyine numara kutugura ejo bundi uzagaruke ndiye kugira uzi ukuntu twatangiye kujya tuguhindura. Nzakubwira nze nkurebe se ko nta n'agatelefone mfite se wenda ngo nzajye nguhamagara. Ntugire ikibazo ndakagushakira. Alphonse we ntabwo telefone nayemera. Alphonse Rudoviko namubwira ko telefone nayikuye. Reka nkwereke ibintu byose ngiye kubigutegurira urumva mubwira ukuntu uzabigiye n'ujye ku murongo. We tuza icyo nzi cyo ndashaka kuzampora ngo muri guseka. Nta gahinda ka Rudoviko ngene kongera kubona mu maso. Igene mugeza hirya imbere. Ayo mafaranga naho ubundi yajyane. Yajyane. Ariko Rudoviko yari kimara we Latifa, nta soni uratinyuka ugasuzugura abantu ko ari akageni. Bariya ni abantu kimwe natwe. umva nkubwire umwari oya wirira oya
wanyuze mu buzima bubabaje Imana irakoze Imana irakoze